Uruhanga rwari ruharaze imvi ku karubanda nk'umunani zari zikinze, nkaba umurashi w'umukogoto, nabonaga amaso atarayo, niva mu mitana ntera ndende, mva imuzingo ndazingura, nti sogokuru se, ibyo ni iki ko mbonaho nk'icyo kibondo? Ko ucigatiye uwo wateruye, umuco ni bwoko ki se waba ari ico? Anturumburira imituno aratinyuka, arantombokana ati tokasha, ati ese iyo utabajije ntunatekereza, uje utarwiyambitse utabona ko nifitiye apeti? Ati aka gatoto katari toto, ndagatapfuna dore ko ari nihoho, ari nako ngahonga n'amaturo. Ese ko mbona urimo ugasoma, kagasigati nako gasoma ikinyobwa, kakagombye gusoma ibitabo, aho mwabanje gusoma itangazo. Sindimo kugutongera, ariko ndabona muri butane, kuko guturiza mu bituza byo wateruye, nabyo nabyita ubutindi ku muntu nkawe unatutuwe. Hadatinze haza polisi ifite n'amasasu, iti jya imbere tugende wa gisaza, urashinjwa gusindisha abana no kubasambanya. Umukambwe akora mu ikofi, umupolisi ati subiza mu ikoti, dutungwa nayo dukorera, kuko arakora ni iby'umukozi udakoreka. Nguwo umusaza baramufunze azira ubusa bwa simbi.